Akira ngo ucumite inzoga nayo gukubita nde? Nanjye nzagucumita umuntu. Ah, genda sha, wambaye bote. Iyi sandaka ni yandi wa mukobwa yakuzaniye w'umusirikare, iyi sandaka? Aya. Yime, yime, yime. Aya. Yime. Kamubwire pe, bariya bana bandi barananiye. Akunanije iki se? Uriya muhungu wanjye ejo namubonye na mukobwa wawe, ndabyihorera. Maze kubyihorera, kandi nawe warababonye. Ese umukobwa wanjye ko aba ari ku ishuri, umukobwa wanjye aba ari muri abo bahungu bawe gute, eh? Ayo impeta byerwa bamarwira nta mishama go baremba mihigo ndirusaneka amakozi ga base tinye gutabaruka ni Ishima. Akira, wabonye nka mfite. Suzire. Wazibonye? Banzuriye. Mume. Uri umuntu w'umugabo. Mu asha akira. Nakuri kw'Imana. Mume. Noneho mushize mu bagabo kabisa. Ariko bariya bana batunaniye, usiko basigaye bajya gukura umugi. Eh, nta mukobwa wanjye. Njye narababonye bose, nari gukubita ndetse buriya. Wababonye hehe? Aha ahantu ngo bita barasta baje muri uyu mudugudu. Eh. Bafite ibintu by'imisatsi bigera hano. Eh. Aha. None se baba hehe abo barasa? Uzabaze mudugudu. Reba ubutunzi dufite ubu ngubu, ko kuvugishije ukuri baba bakiri. Uzabaze mudugudu. Nari gukubita nde? Kugira ngo ucumite inzoga nari gukubita nde? Nanjye nzagucumita umuntu. Ah, genda sha, wambaye bote. Iyi sandaka ni yandi wa mukobwa yakuzaniye w'umusirikare, iyi sandaka? Aya. Yime, yime, yime. Aya. Yime sha. Ko nzaguha inka na aci. Ariko hari abana batonaniye. Gira abana nubwo bakubereye Ndamukugeze. ibirumbo. Uko bakubereye ibirumbo. None se? Ako si umukobwa wanjye gute mba namwohereje ku ishuri, yarangiza akavuga ngo yirirwa mwiki? Ibyo uriya mukobwa tubivemo. Eh. Njye nabiboneye. Abo ni ibyana byawe biza kurirwa binyangiriza abana banjye. Ahubwo n'ibyana byawe bijya kuzongeza abana banjye njyewe. Nzabikata amabyo. Uzagira iki? Nzabikata amabyo bingarukira mu rugo iwanjye. Mbamubwire. Ibyana byawe ngiye kubica iwanjye. Aha aha. Dore Data. twarasangiye. Njyewe. Dore twarasangiye, turi abana b'abagabo. Iyi nka nayirazwe na sekuru kwa sekuruza wacu Kasipari, Kasipari wo kwa Wivugira ku nzoga y'amagambo asa n'inzu kandi inzoga. Umugore wanjye nawe uri hano ra. Genda umusange uwo uyoborwa n'abagore, si ubundi buryo. Reka nkubwire. Urambya ngo nza Ntabwo nagukingira. Uriya umukobwa wanjye, wowe uyoborwa n'umugore Uriya wowe. mukobwa niwe usuka umwana wanjye. Ushishwana n'umugore. Reka nkubwire. Niba ariko ugiye kumbwira ibintu bizima. Sabema, reka nkubwire, ni ukuri kw'Imana, njye narabiboneye. Hari abantu bita barasita baza n'urumogi ngo muri iyi karitsiye. Ku mukobwa wanjye se? Kandi nawe bonyine bari kujyanayo nawe umuhungu wo kwa Kasipari bari abari.